gatorwa ose turata tujya muri murere ravuga iti muhire keve miliyoni 40 bafana muziduhe uye bamaze kuba ko bagiye kuyatanga turaje mukanya nimujya ku rero ni Sibo Sports ikigano cyacu kimikino turaje kabisa twinjire no muri yo murera atureba ibyayo iti nimwigurira umwana w'ikipe Kevin Muhire batubururu bwaca gaciro kacu kanda kanyenyeri ariko ngo nange yahamagara bareyo reka nange mbere ngira umpamagara amagara Kevin yuko bakugura na ubanze wigure ndagira ngo ubanze ushyireho nawe akanyenyeri kawe kugira ngo nituyakwiza agenone se siye siyes oya nibyo none zari umuntu witwerera yambasha miliyoni 40 ubwo imwe nitwe turakusanya 39 imwe nawe nawe ni yawe none cyangwa umugore wawe nawe yatanga uyamuye none kandi abyanditse mimi gabane se none se ntayikunda None kugira ngo kubaye kubaye oya ubwo mwe basanga ari abacima babona zari 40 yego ariko abandi nabo banyega bati ko ari umwana w'ikipe kwabaciye nyinshi cyane ariko ni imyaka ibiri igurira umwana w'ikipe abareye ariko batangiye ubwo rero nabonye bateretseho momo ni imyaka ibiri bashyizeho momo kode bati 0 2 8 000 mukande kuba ari mu Rwanda n'abari hanze ariko ni 0 7 8 5 9 5 ariko abareye kuri Kevin baramugura ejo bundi hari abanyakaga nimero Jean Vode we yateretseho kera n'ikipe itarazana ibintu by'akanyenyeri ndagira ngo manze nyebure n'abayobozi bari ngende banza nkateguza abayobozi ba reyo niba musabye amafaranga abafana bakayatanga ibyo kumusinyisha bya bindi bya binenegwe ngo mukwa mbere je akabaragiye ibyo ntibareyo ntibabishaka ni mumusinyishe kontari doze ku buryo nimba mamuguze 40 muzavanamo nibuze 100,000 by'amadolari yego nanone ikintu cyo muracyivuga kuri iki ubwo bafite ashyiremo ingingo ubonye ikipe mukwambira akabaragiye ngo twabasubije yani ibyo ni ibintu bira bintu byatwabasubije yani nyenyeri ko mufana wa Rayon yikandi hey nibakore ko ntaridoze ku buryo nawe ataza kubashyiramo amacenga bakamukabukira 40 million n'abantu bakemera kugurisha amasambu n'ihene n'iki byose bavuga bati bakadufashe ikipe yacu ya Rayon Sport mu kwambere bakumva nk'umukinnyi aragiye ngo babasubije wenda ngo 40,000 burya nta nyungu ibirimo kuko umuntu umurima w'umufana se wamaze kugenda uburi bugaruke ihene y'umufana yamaze kugenda ibiri bugaruke ubwo rero icyo mugomba gukora nibuze niba munamugurishije mudanangire kontaro muvanemo amafaranga menshi niba izo 40 million muzavanemo 100,000 cyangwa se iyo myaka ibiri azayimare ayikinira yitangira ikipe ye niba koko ariye ubwo se ibyo ngibyo nibyo cyaba ni byaragiye ariko nabareyo bagiye kubikora nko kumushimira umuntu ari tsamuna ubundi reka rero ni gato tubanze tuvuge ikintu kimwe ari umukinnyi bisanzwe 40 kaba ari agahendo ntako mu kibuga ke 40 arayakwiye nyine ariko nyine nta gahendo karimo ntago bahendanye uretse no bijyanye n'ibyo yabakoreye nibyo ngira birimo yabakoreye ko se ntibamuhembaga ibyo bintu byanyu namwe mwizanamo ariko ubushobozi bwo arayakwiye ku bushobozi oya ntabwo navuze ko arazi na madeni bamurimo menshi ariko nizo ariko ntazayishyuza se yo yana gazishyuza ahubwo azabura muri 40 amafaranga ariko ituma musigayemo ntayo yakwishyuza muri za burira muri izo 40 nangahe miliyoni 6 bazaya mwishyura hayo keretse niba ariko yabyemeye ariko baganira we na Rayon baraganira bagahuza icyo nemera jyewe nemera nibyo icyo urukundo rushobora kubaho n'abandi bose babaga bakunda amakipe yabo ariko niba twarageze muri terime ya business na Rayon Sport igomba kwiproteje kavuga iti Muhire rero ndayagukabukiye dore nyakusanyije mu bafana ntujya kugenda ibyo byandagiye iyo kuvuga ngo uradusubiza yacu ya natwe tugomba kunguka sibyo se aramutse ayivuyemo ibyo uvuga ni ibyo kuko yaba arushaka kuvuga ngo nzagende yari kuyikinira ku buntu agategereza igihe azagenda Rayon Sport nayo ikavuga iti genda n'ubundi ntacyo twaguhaye ariko Muhire Kevin abareyo barayamuha batangiye kuyasunika oya ndacyemera n'ikibira gikora ejo mutazamutuka Jean Fidele nabo batazaba bagutuka ngo ubyemere ngo wagurishirije Muhire wabo bitewe n'uko kontaro utayidoze neza kandi amafaranga yabo barayatanze ibyiza rero ni mudode kontaro idoze Muhire nagenda ariko nabo ntabwo bari bumuhohe none se urabyizi ko we yabyemera ushyize amananiza ukavanga ikipe za kugura 100 wenda 100 ariko wenda 60
kunsubiza se yanje donc icyo bari bugane na Rayon nuko na wagiye hari cyo Rayon Sports izabona kuvuga ngo ngushubije ya yandi eh ariko Faustin ubu ngubureka nkubwire wa uwo waha amafaranga aka nuko mboze urugero ngo ngo agushubije ya yandi wamuhaye biba byunguye iki kandi wende wara yatanze hari kindi ari cyo rukeneye ya ubwo yagakwiye ko yarungutse ariko byajyana nuko hagaze muri icyo gihe n'ikipe iri kuza ayizanye ayizanye none se ubureho nida nawe ajya gusinya kontra Kevin avuga ngo iki ngo ndabyemera ibyo mumbwiye ngo iki bizaza zatanga ibihumbi 60 byose bijye kuri Rayon Sports nawe ntabwo yabyemera nk'umukinnyi nawe ntiyabyemera mutangaza urumva we yabyemera oya nawe ntiyabyemera kuko azarya iki se nawe ntiyabyemera kuko za 40 yabagiye zidashize icyo mpamya bashobora kuvuga ngo hari pourcentage ikipe niza nyine bijanye na izatanga cyo no gutanga 200 tujye mu byabereye mu nama ya Rayon Sports byatumye Kevin bagati rutenyeze Kevin ariko gato mutangaza giye katwa twibutsa abantu ubwo nabareyo rwose na Rayon Sports nabonye ivuga uti utumwe ngomba kwageza abantu abantu babyibuka biretse gato Rayon Sports muvuga bike mu byari biyirimo ya bindi nako mbirimo eh tubwire kubijyanye na Kevin n'abakinnyi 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 n'ibyaro kwitoma na kanyenyera abantu babanze bareka manze ngira abareyo rwose babiringanize oya bindi nako mpore se hageze ngo haruta birimo oya uzabikorera iwawe mu rugo nanjye ariko cyewe nabibwiye John n'iby'abanyarwanda kandi akanyenyeri buretse gato kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 200 8 akanyenyeri ushyirahayo ushaka washyiraho 300,000 washyiraho 1,000,000 cy'amanyarwanda washyiraho ibiceri 200 ayo ufite kabisa wumva watuma ugumana umukinnyi wawe muhireke abari hanze y'u Rwanda diaspora baba babaye nawe gukoresha bwa buryo bwanyu bwa World Limit n'ubundi bwose mukoresha mwohereza n'amaplication yanyu kuri 076 86 5 91 95 no mukinnyi mwemera muhire Kevin hanyuma rero mutangaza uti hari icyatumye ikipe yemera ya mafaranga bahitamo kumugumana byagenze gute iyo nama yabaye ku munsi w'ejo kuva isaha yine rwose n'igice z'igitondo ku munsi w'ejo nari nabatangaje ko hari abakinnyi bazaganira Rayon Sports bari batanze icyizere cyo kuvuga ngo ni bande twakongera amasezerano muri ikipe ariko baravuze bateka tubanze dutangize icyo bita ururuga bariyo busanzwe buhari Rayon Sports buri mwaka isigaye ibikora ni akantu kumwe ariko bavuze kabo buri mwaka bazajya bakora abafana bagure umukinnyi twajya tuvuga ati abafana ubushize mu nama yabaye yandi yakusanyije 48 million Sadat niwe wabicira avuga ati ubuyobozi mu bureke bwigurira umukinnyi butubwire uwo bushaka tubareho twishyura urumva none naha ubuyobozi bwa bwarebye bavuga ati reka duhitemo Kevin ko intwaro y'aka kanya n'ubushize twababwiye inde ogera niwe rumeze neza intwaro aka kanya dukeneye kuyaguma ninde ni muhire Kevin muhire Kevin akeneye iki akeneye angahe cyavuze ati proposa duheruka kuganira nawe yatubwiye 40 sibyo kandi turumva atazirenza cyangwa ajye munsi yazo nk'uko yatubwiye bose bihiga intego za Fan Club gushaka 40 million mu cyitwa ubururu bw'abareyo ubururu bw'abareyo nibugarukira kuri wowe mba muri Fan Club gusa nawe umufana utari Fan Club nawe wafasha Rayon Sports kugira ngo umutayo wawe Rayon Sports igumane muhire Kevin rega na de na ntutari uwayo nibanza kuri wowe ari kugaherewe ndayikandira nyine ndayikandira ejo nzakoreka ariko ikibazo nibazo njye kunyoza message zabo ni nkakanda Message zimeze gute? Bizazi zo kunumira mu bitaramo byabo. Gashyireho. Ndagashyiraho. Gashyira hanga. Banzureke tubanze turangize. Kwemeza reka ko ruzambara ubururu wa mugani ugiye kuyihereza. Ndayiha. Urayiha. Kure z'ikipe kicenye nda. Banza tubwire umurusha wa mugani urayi tuyiha wa mugani. Urumva? Bagushatire jezi ba matiki. Nabarutese. Uzatuma nka bibi makandi. Twaje twaje. Twari subira. Uti udatuma mugani ako kayeri gasubirayo. Mutangaza. Oya, ubone se. Mutangaza. Icyo nanga cyanjye. Reka ngumite mbanga. Nakome, wabajukaga kana mutangaza. Oya. Mutangaza. Oya. Urakabi makaranga. Oya. Mutangaza. Oya bagana kose. Ari yose ariko za amafaranga. Abantu wa mugani bajya bavuga bati mutangaza gire yarayiba gusa. Cyangwa so yitwa. Nabareyo. Mutangaza gashira mbabara gashira. Ariko se. Nakubwiye ngo. Tereka aho ibyo wishyuriye. Bareke manda mahunguru uko yagenze
ibyo by'uburuga bareyo n'ejo naza ngakanda cyangwa ngakanda none uraruga kanda ikintu cyawe utaza kumwira n'ukumbwira ngo jezi cyangwa ngo za message zabo nimara kugakanda bayavuga ngo umunyamuryango wa Rayon Sport ngibikorwa bya Rayon Sport ibi nibi iya message muzinyobereza kugira nabahaye inkunga yanjye kugira ngo rero kugira ngo uzice uze kukabakanda cyangwa yanyuze kuri yanyuze kuri Foster yanyuze kuri Leonidas cyangwa kuri wowe ariko za message zabo nizingaruke yanyuze kuri Leonidas yanyuzeho da naya kunyuza ariko ugahita ugakanda nawe nkure message zikaje ziwawe kubitubangu nzizi wanje banamborokere rwose nababwiye oya kubituma oya nzera kuri Twitter yanyuzeho urebe ko ngenda kwereza nzi mukanye gato soze mitanyaguha ariko ndahita mpamagara amatiki umbwiye ati Leonidas niba ko amafaranga yawe yanyuzeho okay oya gashire ku yikipe oya nge nako yanyenyereza abo nako byanyenyereza abo bagaruye message baza kumbwira ngo nguru umunyamuryango wa Sport ngo wakoze gutanga inkunga oya hatazagira nimero yange isangamo message Rayon Sport okay yahereza Leonidas ndeya muhanyine oya tubibona ariko se mbibona nano twaje gushira ibintu byose kumugaragara none se ntituri gufasha hera kuri wowe nimufasha kandi ariwe twahera ngewe nakubwiye ngo ndaga guha ugatange ejo matiti natakabona azangaye ubwo rero muri aya mafani club bayakangurira kujya gukangurira abanyamuryango bayo b'amafani club gukora icyo bita ubururu bw'abareyo bakaba bakwigurira umukinnyi wa miliyoni 40 wabo muhire Kevin kuko babona ko niwe muntu wavuga kuko ushobora kubabwira ngo ugiye kuzana intwaro y'umwataka wamuvuga abantu bakamwamagana ko abo mwagiye bagiye bazana bagiye baba ibihombo ariko muri iyo nama bamwe mu bafani club hari atarabyumvaga ati buyobozi mutange urugero mubanze nangwe mugure turebe uwo muguzi muradukangurira gutanga amafaranga yo kugura umukinnyi muhire Kevin turamwemera n'umwana wacu mwe ko mutaguze urumva si kibazo urakora mufuka ubuyobozi butarakora mufuka mudurugero harimo akabazo bati mutera nkunga yavuze ko miliyoni zihari zo kugura umukinnyi zirihe urumva ko nako nakabazo ariko umuyobozi yarabize ko n'amafaranga Rayon Sport ifite ninde yavuze ko ikipe ariko mwamiko nyine yavuze ko nyine impamvu yese basubiza ko ntayo bafite yo kugura ariko mufatanye ubwo ariko se barabakinye barabaye twagura umukinnyi wa miliyoni 40 uzikirana ntabwo arayatanga siko bimeze nyine ndoro tujye tujye kujya byumfatanya bikorwa nyine uburyo ngezeho bati si mufatanya bikorwa ko yavuze ko azagura mu nama duherukamo ya yindi azagura champion itangiye mu mwiherero ryari mu mwiherero niwe yabivuze mu mwiherero rero ni das rero mafaranga yawe warayatubwiye umufatanyabikorwa wivuga ibigo uburyo tubakubita imigwi y'abakinnyi uburyo bayaguramo ariko icyitwa amafaranga cyatangiye gukubitwa indi migwi umufatanyabikorwa muri aya mafaranga miliyoni 120 Leonidas agomba gutanga sibyo hagomba kuvamo umukinnyi umwe Rayon Sport izarambagiza nk'uko yababwiye mwiza urumva umufatanyabikorwa akamugura bitazi igiciro cye ariko ngo afite ikipe izasohokera igihugu y'abagore se none nasayo ntiharaya ubu ntihara ibyo byagenewe yandi yavahe kandi wawe perezida yavuze ko nta mafaranga ari mu kigega nta yandi aho nibaza yakuye nyine izagira yayo ku ruhande rwayo yayo se yahe shize yatanze yatanze amafaranga miliyoni 48 ayo nabyo ntacyo reka tubyemere dutyo ayo yose yo kugura ubumwe yo bizaza ryari nyine barabaye ati murambagize mutwereke Rayon Sport yari inaniwe iyo yinaniwe iracyari ku isoko ishakisha uwo yabereka ariko ntabwo iri buhite ihubuka nyine ntabwo iza guhubuka nayo niyo mpamvu yitonze ariko ubu ngubu Leonidas igishyizwe imbere ikipe igiye kwitabira amarushanwa mpuzamahanga ni umukebo wa Rayon Sport y'abagabo n'iy'abari n'abategarugori Rayon Sport nayo iba muri reyo nyine ni Rayon Sport y'umwimerere ni umukeba nasuragira ngo iy'abagore yere kwitabira ariya marushanwa heza wamugane bayite revolveze kandi yarabivunikiye ubwo rero azakoresha imvugo ni Rayon Sport nyine nayo reka ahubwo icyo cya Leonidas ishake uwo mwataka ariko ndashaka niba umufatanya ibikorwa igomba nayo kwiyubaka iriya y'abagore ntanga zajya nyemere nanjye ninjiremo nyine urayinjiramo mu kanya nyine ndangiye ku rusoza jyewe urumva iyo y'abagore rero nayo igomba kwiyubaka nayo igomba kwiyubaka nyine hari elema ikeneye kongeramo kugira ngo isohokere igihugu igiye kwitwara neza ntabwo ariko aba bagore bahenze cyane
ntago bahenze ariko bose batwara amafaranga cyane komeza sibyo amatike y'indege yabazabageza muri Sekaf atwara amafaranga cyo turakemeranya cyo byose byarateguwe nyine nakubwiye ngo aravahe sese koro bizi iryo sporo rya gusohoka yatanze zingase hafi 96 niyingi rero barabara ko bazatanga amani mafaranga sibyo ubwo rero muri yandi 120 yakubitamo imigwi wumve ko azasohokamo n'indi kipe oya ntabwo nizo bazatanga gusa se iki sizo risikoro yameye gutanga ariko kuvuga mu kugura abakinnyi ni byose ari yabitiye yemeye muri 120 kuzanyamo no gusohoka guya gusohoka n'ubushize n'ubushize babibara bayabariye muri yandi 198 no kuvuga ngo hari ugusohoka cyane n'eshatu babaze oya hari iryibye ahubwo ngiye nyiranye iryo ryibye si rya transfer yari bari bari barega amagabo ntago bari byibashize muri budget ko nabagore bagiye ndikuvuga fata frosty nabo bagore barimo nyine ariko ibyo gusohoka ntabwo birimo iby'indege by'amatike birimo ushize ushize amafaranga babaze birimo mpamvu bikubaza mushize amafaranga babaze 193 nuko ngo ay'indege mutangaza ay'indege aza muri budget yose sikore zakoresha mu mwaka oya ushize muri 193 zabibaze babaze muna za 48 zagiye mu matike y'indege ahubwo nge naringize ngo umbwiye ko aya yo kugura abakinnyi azagura abakinnyi babagabo n'abagore akazamo n'amatike y'indege yigwa nyine nyine nicyo kintu nacyabaye ikintu kirimo ubona bavuga ati tuzagura mu kinyo umwe ibyo ni ukuzabanza bakabaza abafatanya bikorwa ibyo umufatanya ukorwa nawe yaba ari kubacangacanga yaba ari kubavanga none se amafaranga ko yaba ari bake niyo yabemereye hari amafaranga 200,000 zisanzwe baha bajeti y'ikipe nkuru y'abagabo hari ayo bongereye iyo babahaye yo kugura abakinnyi ariryo gyeri bari bavuze muri kibiri ariko ribamo n'amabushize babahaye 193 sibyo byarimo na 48 muri iyo 193 bazikuyemo bavanaho 48 babahaye z'amatike y'indege none ayo matike y'indege yagiye kugendera ku yabari n'abategarugori abari n'abategarugori shanse bafite nta hoteli bazishyurirwa bagira yose kafika bafata nsharije kafu ariko amatike y'indege bayahagurutsa barayishyurira kandi amafaranga agomba kuva muri ayo ngayo bashaka no kugura abagore ko ubifite cyane ra iby'abagore ntabyo ufite ariko ndakubwira ko muri bajeti y'120 harimo amatike y'indege y'abagore no kwiyubaka kw'ikipe y'abagore sikore igasigarana imishahara yayo isanzwe ihemba wasanjye ngengarukiye aho bakubite ibindi ayanjye rero nanjye ndaje nge nitwa rero ndasi ndaje nabukereye nge mfite utuntu tubiri gusa utuntu tubiri ariko umuntu yadeveropa icya mbere twari twababwiye ko kuri uyu munsi kuri uyu wa mbere aribwo Rayon Sport yagombaga kuganira n'abariya abakinnyi barimo Richard ndetse na Niyonzima Olivier Sef aba bakinnyi Rayon Sport isa n'iyafashe icyemezo cy'uko aba ngaba ari ndashidikanywaho izakorana nabo muri sezo itaha ariko ku munsi w'ejo babaye basa n'ababyigijeyo bemera ko icyo bagiye kwibandaho cyane cyane ari ukugura ubu bururu bwabo bwa Muhire Kevin hanyuma ibya Olivier Sef na Richard bakaba bishyize ku ruhande cyane ko nta kipe ibotse igitutu bavuga bati izo za Kiyovu zarahiye za Kigali zarahiye nizo zatuzengerezaga mu kugura abakinnyi nyuma ya za APR na polisi ariko biragaragara ko aba bakinnyi polisi na APR zitabirukaho bityo rero mureke tubanze turinganize ibyo turinganiza aba tuzaba tubaganiraho bijyanye n'uko tuzagenda tubona amafaranga ako ngako murumva ari ikindi mugashakaho ndetse twanjye tugenda twiruka ntayo bafite barakenye bivuge neza aka kabiri erega ntabadakenye ariko amafaranga ariyo ko dufite ibikorwa byinshi bishaka amafaranga mu kanya ndaje ndakuzuriza ibindi by'imipira byanyu na peri yabuze n'iri buyabone ndaje nkakuzuriza ibindi niko ra komeza abandi natumye n'ibyo nani bagiye ahubwo ndabigarura oya hari byo utemerewe kuvuga ariko oya biriya ntabwo mbivugaho ndabikubwiza wanabivuga oya ntabyo mvuga aka kabiri nyuma y'igenda rya Yuriyani uyu mutoza wa Rayon Sport wamaze kuyemete Rayon Sport yisanze mu ihurizo ryo kubona umutoza
uri buyitoze wahuti huti wahuti huti nimujya kubona mukabona Rayon Sport bayiramukije umunyarwanda nabwo ntimutungukwe umutoza kuko manga tatu imuntu sise nyakurara nyakura nshaka ubukinyarwanda yaba uranga kuvuga ngo bijijije sigeze muvuga se kuri muvuga yoza ka kabiri ntago karago uraga kamaraye irigenda bya Yuriyani risa n'iritari ryitezwe nubwo Rayon Sport itari yagafashe umwanzuro ndakuka wo kukomezanya no Yuriyani nubwo bakubwira ngo wenda ngo byatewe nuko nabiriya bibazo yagiranye na ba Kevin ndetse n'abakinyi bakuru bigahutiraho ariko Rayon Sport yari terafata icyemezo ngo se yari gishidikanya mbese ibyo umutoza basaga n'abadashaka kubitekerezaho ngo uyu mwanya munini ariko ubu noneho byabakomeranye barakuvuga se uyu mwanya turahande ngo atoze Rayon Sport kwa andi makipe agiye gutangira imyitozo Rayon Sport yiragumira aho ngaho hakaba rero hari umwe kunugwanurwa baravuga se Eric tukamwemwe kagira imana Erikande afite ikipe Jimana harya ya bonye iyi ntabwo arasinya ariko afite umwaka utaha byabana ariko cyane cyane noneze urajya muri pressure yari yiyi wabona ibyabakorega biriya nabyo nibyo bibica iyo wagiye gutangiye kujya mu by'abana buryo bo wagiye uzambwira umuntu wasubiye mu by'abana yaratoje umutoza w'inshuti yanjye kongera bikakongera ku murongo we ejo ni umutoza w'inshuti yanjye yabonye umutoza mugenzi we yishe izina ry'umwana we araseka aravuga ati rero ngiye kwisubira mu gifundi ibi bintu sinzabivamo ibintu byo gusingiza yise yari wenda sinabizi umuntu wise umwana we ejo bundi ubwo uraza kuyumbwira ubwo rero niho nitatse kuba bafata Eric byaba ari umutoza nyine shuwa bavuga ati reka dushakishirizaho ariko muri manda y'uyu mugabo rero nitatse ya Jean Fidel agiye guca gahigo atunza abatoza mu myaka ine icumi urabyemeza mwamushutse cyangwa bamwirukane twamushutse se siwe president njya kukubona n'ubu sine yewe kumwirukana wamwiruka ariko kumuziza wese kwamushutse ngo yirukane wade kumuziza biriya byo ku cyumweru wewe wade ko ari wowe nawe wagiye uza kumuziza biriya byo kuwa gatandatu iyaba njyewe reka mbwire Denis iyaba uyu Yuriyani Mete baramaze gufata icyemezo mbere yuko bakina uriya mupira bakavuga bati ntabwo tuzakomezanya na Yuriyani Mete bitewe n'uko twagiranye sezo mbi wenda bagasesengura bati sezo yacu ntabwo twamushimye tugomba gutandukana banza umbwire abatoza icumi bamaze kwirukana ni benshi nose ubura abayobewe nyine icyo nzi cyo ntagahigo nyine nk'uko wari umuze ariko nk'uyu ejo bundi rwose mva muramuse kuvuga zerefani ntabwo yabirukanye aba ba Faustin yonge nabibabaza rwose abitwa ba Bwibuka Sasanze Rayon Sport irazana umutoza w'umunyamahanga ryaris Rayon Sport irazana umutoza w'umunyamahanga icyo ngicyo cyubucyanditse cyane rwose na wazirukanwa nyuma y'iminsi itanu ishire umva ishobora kwisanga icyo cyandika ahantu Rayon Sport izatozwa n'umutoza w'umunyamahanga ntizatozwa uwo mutoza nawe azaba aje ari umuhashi kuko azamenya CV ya Rayon Sport y'uburyo yatozwa n'umutoza uvuye hanze kirahari rero ntizasiba yamo kwa cyenda ni kuri Rayon Sport champion izatangira mu kwa cyenda ifitiye pressure Rayon Sport na pressure ifite rero niba bishyira mu kwa cyenda no kugura abakinnyi abantu bashaka ntega reka barabyigaramira ariko se kugura abakinnyi kandi bizarangira mu kwa munani oya icyo gihe window transfer kugura aho bagomba kugura window ntabwo bayiproronga ibyo wasabye ari we wenda bashaka kubisaba ariko nanone window transfer ishobora gufunga mugani sisiteme ndaza kurebera ariko kenshi igera mu kwa munani mutarike mirongo itatu gutyo ndaje mbirebe muri no window ntabwo iri ukwezi kumwe kuko yatangiye cumi n'ebyiri ejo bundi siporo irazana umutoza w'umunyamahanga nawe ni mukerarugendo uzaza kuko nimenya ko perezida wayo ari Jean Fidel kandi bazi uburyo yirukana gute se amaze kwirukana bangahe agendera ku musaruro none se nyine nzi ko jya bijyagiye nta kipe tiruka ubuse APR yirukanye bangahe mu myaka ko APR yirukanye mu myaka yirukanye bangahe muri iyo myaka uzi ko ugereranyije uko APR yirukana abatoza yawe muri isho uretse nyorohera ugereranyije uko APR yirukana abatoza kandi yatwaye igikombe ushobora gufata umutoza umwe watwaye igikombe bara imyaka abatoza batoza ugasanga bangana na Rayon Sport uretse cyane njyewe mbaze umuto
ikipe yirukanye umutoza watwaye igikombe. Urumva? Na yinenga kuruti yirukanye babiri muri sezo kubera umusaruro muke. Masudi nacyo atwaye. Masudi ni n'ose Masudi ni Jean Federico wamwirukanye. Mwakurikiye ni bamwirukanye. Ariko yahisa nabone. Oya noneho wefata. Umyaka ya Jean Federico amazi kubuyobozi. Sinzi niba munyumva neza. Kubuyobozi bwe. Aperitojwe n'abatoza bangahe? Wamaze kugira bangahe? Ikipe idatsinda mutangaza. Ishaka ibisubizo. Aperi. Itojwe n'abatoza bangahe? Mu myaka 5. Ikibazo ni ikipe itsinda. Jean Federico amaze kwirukana bangahe? Aperi itsinda. Umutoza utoje ukwezi kumwe. Ibihangana. Aperi itsinzwe nka kabiri. Adirisa byagenze bite? Adirisa aramwirukanye kuko yamuhagaritse. Hanyuma rero Leonida waziduhaye se twanjye nanjye keretse niba Ronaldo wari utwajyaga guhiga ariko namaze kuvuga ko ibya Sefu na ba Rishari byabaye ngombwa ko babi ya ibyo ngibyo ibyo ni ukuri ikipe yavuze iti reka tube turetse tubanze dushaka abakinnyi bakomeje kandi nabo yitonze nabo ngo nta pressure rwose nakiri kubirukansa bamaze gukandagira ayo makuru ejo nari nakubwiye gahunda zirimo kwezi kwa munani nazo zifite aho zihuriye n'ibyo bya championa baravuga bati rero reka dushaka abakinnyi twitonze ariko tunabanze turebe abo dufite beza tugumane nabo tanga zagiye hariya bikomoje ko bahamagaje abakinnyi bagerageje kugenda baganira nabo nta n'umwe bari bafataho icyemezo muri abo bari bahasanzwe baravuga bati rero reka tubanze Kevin abafana tureba ko bashyiraho nubwo abantu bavuga bati ni uruhare rw'abafana abayobozi baravuga bati abafana bari bugereze aho bageza natwe twakongeraho ni ubururu bwacu nyine n'ubuyobozi burimo n'abayobozi bareyo nabo biyemeje ko nabo hari icyo bari bushyireho kuri ibi bya Kevin ariko bakavuga bati urugamba rukomeye tugiye kurwana rwo nibyo nakubwiraga mpise ntekereza icyo wavugaga cya Eric barakubwira bati Rayon Sport igiye gushaka Serge umutoza mutangaza ajya avuga ati nabo nshobora kuzagenda nk'uko n'abandi baje bigendera ariko nishaka umutoza ikamugura abo bakinnyi iri kwitondera iri gushaka ituje ntabwo azagenda gutyo nishaka abakinnyi bakomeye uyu mutoza utsindwa wese wabwiye na 20 wabirukana yatsinzwe na Pere umutoza atsinzwe yahita imwirukana si umwihariko wa Rayon Sport wabyo nta kipe kwirukana umutoza byo ni ibintu bibaho ubwo rero urugamba bagiyemo batangiye ni urwo kuvuga ngo dushaka abakinnyi bo hanze nk'uko mutangaza yagiye bivuze uruganda ruri tayari gushyiraho amafaranga rurababwira ati tuzakora n'ibyo ku ruhande ariko rero nabo nkibaza ni ko bavuga bati tuzakora n'ibiri nyuma y'amasezerano ayo mafaranga yakaba ari ku meza n'ubuyobozi bukajya kunegosia buvuga buti hari icyo dufite ku meza kuko ngo muzane umukinnyi ngo twe tuzamwishyura navuga ko ubuyobozi buze nabwo reka nanavuge ni gushyira igitutu cyangwa se kwibutsa ubuyobozi bw'uruganda bubanze bushima umukinnyi Banze gushima umukinnyi. Rero ni dawajya kunegosa nta kintu ufite. Oya ariko kandi umukirari. Umubwira ati umukinnyi ni mwiza. Iki gitutu mwakiraga kuri Aperi. Na Rayo nyine. Rega Rayo ariyo cyafite umuyobozi yinshi. Merikato igitutu rega muri Merikato ugomba kujya ku gitutu. Nta mafaranga. Murabivuga ariko nta mafaranga. Icyo. Rero ni dasi icyerekeye n'amafaranga haba kuri Rayo, haba n'ikitwa Aperi, haba n'ikitwa Kiyovu, haba n'ikitwa Mukura Victor Sport. Ni mube muyibagira. Reka nyine. Tubiganire hejo. Ni mwe muyibagiwe ariko oya ntatewe yabonetse tubiganire hejo oya mafaranga uko abantu barakenye urumva yego kandi umupira urahenda urahenze umupira urahenze pe kandi nako tuzatunga stade zambaye ubusa zubatswe ejo tuzabyinjiramo turi guhihibikanira kubaka turimo turavuga ibi kandi ajyamo abantu benshi mu minsi iri imbere Kigali Press Stadium irabigiye ko hasi babanze bagisana igiye ku 2022 izo zamu huye bayishize ku 1100 harya hasi ba 27 gutyo yego izo za muhanga baraziteganyiriza muhanga hari stade mpuzamahanga ya CAF na FIFA bagiye kuhubaka urabizi ko bamaze kumura abaturage n'irya yajya mu Nyanza urumva irahavugwa sibyo kandi yaremejwe izaba ari stade olympique urumva no kwa muganda naho karahari nyine iyo ngiyo nyine navuze inyanza nyine iyo stade olympique inyanza ni rubavu karahari ni rubavu
iravugwa nuko batarigabira kaneri yihari niba ari ntoya nayo nagari ntoya urumva hakaza kuvugurura izoferwa fa yemeye na FIFA birimo iya Rusizi na Gicumbi urabizi ko na Gicumbi barambitse hasi izo stade ntizizazamo zitagira karite y'umupira sibyo ejo tugiye kwinjira kuri icyo kintu abantu bose banze kurekura umufuka wabo nta mukiri ni mugushaka kurekura amafaranga hari ibyo bakandagiye wenda mu bikari byabo Leonida ndekereke kiganiro ejo tuzakirambura ejo ntabwo nshaka kwinjira mu byinshi ubanze ukizane cyane ubwo reka duhita dukomeza ubanze ukizane ndeba ubuziranenge bwacyo amaherema duhita duca kuri mbere ya 2 tuzabigarukaho ejo watubwiye kare ejo